Uzabwirirwa. Humura, Yesu araje. Uyu munsi ubonye ikimenyetso cy'ubwiza bw'Imana. Uyu munsi Imana irakugaburiye, kandi irambwiye ngo ikuye inzara mu rugo iwawe. Aya masaha, yewe mubyeyi wari urimo kwiganyira ngo: "Yewe Mana, nagusenze ngo igitondo ndagusenga, ikigoroba ndagusenga, amajoro yose ndagusenga," Imana irambwiye ngo irakugaburiye. Amen. Mana nziza, Mana ikomeye, Yes. komeza ugere ku bashonji, bagirire neza Mana, imfubyi n'abapfakazi ubibuke, urengere Mana bari mu gihugu cy'intambara, tanga amahoro Mana muri iyi si. Mu izina rya Yesu Kirisito, niwowe ujya ubasha guhagarika intambara, niwowe ujya utanga amahoro mu isi. Mana, uruka gutanga amahoro kubw'isengesho nzamuye, ugire icyo ukora kuko uri umurengezi, ntaba ari twe. Rero izina ryawe rikomeze guhabwa icyubahiro, mbese mu izina rya Yesu Kirisito, amen. Yego, umukozi w'Imana, Imana kadusome mu izina rya Yesu. Amena. Haravuga ngo nushakana Imana umwete, ngo nushakana Imana umwete, ukinginga Ishobora byose, ukinginga Ishoboye byose, iyaba wari uboneye, iyaba wari uboneye, kandi ugakiranuka, kandi ugakiranuka, ni ukuri byatuma igukingukira, ni ukuri byatuma Imana igukingukira, igatuma ishyira ihirwe mu biganza byawe, igatuma ishyira ihirwe mu biganza byawe. Haleluya. Hakiranutse. Hakiranutse. Nubwo itangira ryawe ryari rito, nubwo itangira ryawe ryari rito, ariko amaherezo wakunguka cyane. Ariko amaherezo wakunguka cyane. Haleluya. Amen. Aya masaha ndagira ngo mubwire ijambo ryo gukunda Imana, ijambo ryo gukiranukira Imana, ijambo ryo kwegera Imana, ijambo uyu munsi nkuzaniye, kuko niwegera Imana ukayikiranukira uzabona ihirwe. Amen. Niwegera Imana ugakora ibyo ishaka uzabona umugisha. Haleluya. Amen. Uyu munsi itangira ryawe abantu bararireba bakavuga ngo: "Ariko uriya ntiyasenze," bakavuga ngo: "Ariko uriya ntiyubashye Imana," ngo: "Ni kuki adasubizwa?" Ariko itangira ryawe ni ritoya, ariko kubera ko urimo kubaha Imana uyu munsi, kubera ko urimo kwegera Imana uyu munsi, kubera ko urimo kuyikiranukira uyu munsi, itangira ryawe, iherezo ryawe rizaba ryiza cyane. Hari umugisha Imana izaguhereza mu biganza uyu munsi. Niba Imana irimo kuvuga ihirwa ryawe, ni uko we ukorera Imana ukayikiranukira, ugakora ibyo Imana ishaka. Ibyo Imana ishaka nta bindi, ni ukuyikunda, ni ukuyubaha, ukubaha n'abantu bayo. Ijambo ry'Imana riravuga ngo utubashye mugenzi wawe ureba, ntabwo wakubaha Imana utareba. Haleluya. Amen. Uyu munsi ijambo nkuzaniye: kiranukira Imana, wegera Imana. Ikigushakaho, niba igushaka, kora umurimo. Niba uri umuvugabutumwa, kora umurimo. Niba uri umuhanuzi, kora umurimo. Niba uri umuririmbyi, kora umurimo. Niba uri ufasha abarwayi, bafashe. Haleluya. Uko niko Imana ishaka kugira ngo uyikiranukire. Erega abantu muri iyi minsi ntabwo bazi ibyo gukiranukira Imana. Baravuga bati: "Ni ukuri twagiye hariya twaririmbye." Oya, ririmba ariko ugira n'ibyo ureka, ririmba ugira n'ibyo uvamo uyu munsi, ririmba wanga icyaha n'igisa nacyo. Uko niko gukiranukira Imana, nako Imana ishaka. Haleluya. Amen. Uyu munsi ngo nukiranukira Imana uzabona ihirwe. Haleluya. Amen. Uzabona umugisha. Haleluya. Amen. Nupfumbatura ikiganza cyawe ukavuga uti: "Reka muriya muntu ushonje, reka muriya murwayi uri mu bitaro," uzabona ihirwe. Haleluya. Aya masaha wowe uri hari ikibungo, Imana irimo kukumishurira. Erega warangije kuzinga, erega uravuga ngo: "Uyu mugabo si we wampaye." Haleluya. Ariko ndagira ngo nkubwire uyu munsi, Uwiteka Imana ongera umwizere, subira mu rugo rwawe. Imana yongeye kukubakira bundi bushya. Imana iravugana nawe ngo witinya ibyo abana b'abantu bavuga: "Umugabo ni umusinzi, umugabo aragukubita." Ongera, uyu munsi ni uwawe kugira ngo Imana igusubize mu rugo rwawe. Haleluya. Amen. Baravuga ngo byararangiye, Haleluya. ngo urugo ntiruzubakwa, ariko uyu munsi Imana irimo kumbwira ngo yongeye irubatse. Haleluya. Nyemera wowe ikibungo, nzi kuzampamagara ukambwira ngo: "Ni ukuri mukozi w'Imana, Imana yongeye kubaka." Imana ihabwa icyubahiro. Nyemereye igitondo cy'umunsi, ijambo ririmo kutubwira ngo. Ngo umukozi w'Imana ngo ko yarangije gupfa. Hareruya! Erega hari abantu barimo kubona, bakabona ibyawe byararangiye, ijambo baragufata uko bwije n'uko bukeye. Ariko ngera kwizera, kuko Imana irambwiye ngo ntabwo yita ku magambo y'abantu, ahubwo yita ku ijambo yavuganye nawe. Imana ishimwe kandi ihabwe icyubahiro. Uyu munsi wa none nakurarikira, ongera asubira kuri Shenge TV, ubashe kubona ubuntu bw'Imana, kuko niwizera uyu munsi urabona ubwiza bw'Imana. Imana ishimwe, Imana ihimbazwe. Erega iki ni igihe cyawe cyo kugira ngo abantu baravuze. Hari igihe cy'abantu bakavuga, hari n'igihe cy'Imana. Wowe icyo usabwa, izera Imana, urebe gukora kwawe. Haleluya. Haleluya! Imana y'amahoro ishimwe, Imana ihimbazwe. Uyu munsi wa none andika iyi tariki, uvuga ngo ni ukuri Imana yirahiye igiye kumpa akazi, Imana yirahiye igiye kumpa urubyaro. Ndavugana nawe aya masaha zepaya tuterebaya binifo tuterebeya ya binifaya. Ni Imana irimo kuvugana nawe aya masaha. Yewe, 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 wowe uri muri Nyarugenge, wowe wabuze urubyaro, wagiye mu bapfumu biranga, baraseza biranga, ariko uyu munsi wa none vuga ko wabonye umuhanuzi w'Imana. Hari icyo Imana igiye gukora. Ndazibura iyo nda, ubushobozi n'ubutware Uwiteka mpaye uyu munsi. Ndakwinginze, egera Shenge TV uyu munsi, inda yawe ibyari biyigose, ibyari biyifashemo, aya masaha Imana irambwiye ngo irazituye, Imana irambwiye ngo irahambuye. Akira gutwita mu izina rya Yesu Kirisito w'i Nazareti. Mana, urakoze, kuko uri Imana ikora imirimo n'ibitangaza. Nzi ko nawe uzampamagara ukavuga ngo ni ukuri byarakunze. Erega aho abantu babona ko birangiye, babwira we ngo niho Imana igiye gutangirira. Uyu munsi wa none baravuga ngo ntibishoboka, ariko aho niho Imana igiye gutangirira. Kuri izi tariki niho Imana igiye gutangirira. Wowe icyo usabwa ni ukwizera Imana gusa. Imana y'amahoro ishimwe. Uyu munsi wa none ndararika wowe uyu munsi upfushije ubukwe, imyaka ibaye 3, ariko uyu munsi wa none Mwuka Imana arambwiye ngo nkubwire ngo iki ni cyo gihe cyawe, uku kwezi ni ukwezi kwawe. Akira gufata irembo mu rugo iwanyu. Yewe muntu w'Icyangugu, yewe muntu w'Icyangugu, yewe muntu w'Icyangugu upfushije ubukwe inshuro 3, ariko kubera ko Yesu uyu munsi nugira kwizera, ntabwo yita ku byo baguye. Mana ntabwo yita kuri ririya buye bagushyizeho, ntabwo yita kuri ariya mazi bagushyizemo. Imana uyu munsi wa none igiye kugukuramo kugira ngo ubukwe bwawe bubashe gukoreka. Aho abantu aho wasebeye, Imana niho ugutabariye. Mana ishimwe, Mana ihabwe icyubahiro. Uyu munsi wa none, uyu munsi wa none Imana irimo kumbwira ngo witinya kandi ntugire ubwoba. Imana ije gukora ibiruta ibyo wibwira. Imana y'amahoro ishimwe, Imana itugirire neza. Uyu munsi ukurikiye Shenge TV, ndagira ngo ubwire ngo hari icyo Imana ije gukora, kubera ko ititaye ku magambo y'abantu, ititaye ku mazina bakwise, ntabwo yita ku myaka umaze, ahubwo yita ku isezerano yavuganye nawe. Haleluya! Imana ishimwe. Ndavugana n'umuntu utarabona agakiza, ongera imbaraga. Barakubwira ukanga, bakavuga ngo se wowe, ngo se ubundi ukababwira neza. Nabonye abantu bakizwa, Imana ibaha ibyo bashaka. Ngwino kwa Yesu, hari amahoro, hari umugisha, hari umunezero. Nubura kwa Yesu uzahora muri ibyo ngibyo. Barakubwiye wanze kumva, ariko igihe cyawe ni iki. Ndagira ngo nkubwire ngo izere Yesu uyu munsi ubone ubutabazi bwe. Imana y'amahoro ishimwe. Ntabwo Imana yita ku by'abantu, ntabwo Imana yita ku by'uvuga, ahubwo uyu munsi wa none Imana ntabwo yita ku bwihebe bwawe. Ariko uyu munsi wa none Uwiteka aratubwiye ngo two gutinya. Yesu aravuze ngo gutinya, ije gukora ibiruta ibyo wibwira, ije gukora icyo yavuganye nawe. Wowe guma ku isezerano, we guma mu byizerwa, urebe gukora kw'Imana, urebe gutabarwa kw'Imana. Uyu munsi Uwiteka Imana abagirire neza. Tureka dusenga Imana. Tuyishime, kandi nzi ko mwe abo nabwiye muzampamagara mukambwira uko byabagendekeye. Nzi ko Uwiteka hari icyo agiye gukora uyu munsi wa none. Haleluya! Mana ishimwe, Mana ihimbazwe. Ndavugana n'umu arerebo tutereveya ya biniko, ndavugana n'umumama. Mana yarakubwiye ngo umugabo azakizwa. Mana yarakubwiye ngo humura. Mana yarakubwiye ngo witinya, ariko urimo kureba ukabura inzira. Umumama utuye Jabana, Imana irambwiye ngo humura. Imana ije gutanga agakiza mu rugo rwawe uyu munsi wa none. Ntabwo nasoza ntavuze icyo Imana yantumye kuri wowe. Humura, Imana ije gusobanura ibyo bisobanye, kandi abo bavuga ngo uruvuyemo, humura, Imana irarwubatse, kandi Imana itanze agakiza mu rugo iwawe. Imana ihabwa icyubahiro. Haleluya. Oh, turagushimye Imana, tugushimiye kuri Imana ikora imirimo n'ibitangaza. Tugushimiye kuri Imana yumva gusenga. Tugushimiye kuri Imana igihindura ibyanze guhinduka. Hallelujah. Mweretse ubwoko bwawe Mana, abo wantumyeho bose. Uwiteka, ugenda ukora imirimo n'ibitangaza, wigaragaze nk'Imana. Uwiteka, natwe tuzagushima. Aka gaherera Uwiteka, mweretse n'abarwayi. Erega abaganga bashyizeho sinye, baravuga ngo ntabwo bazakira, ariko ndagira ngo ubwire ngo humura, witinya. Yewe murwayi uri mu bitaro, uri Kibagabaga, mu bitaro bitandukanye, ndaguhanura ngo humura, Imana ije kugukiza kuko nishoboye byose. Hallelujah. Ndagushimye ko hari icyo ukoze ku barwayi. Yesu Kristo. Uwiteka Mana Nyiringabo, Aza. komeza kugira neza ubwoko bwawe. Hari umuntu umaze kabiri atarya, nkiri mu gusenga Imana irambwiye ngo humura, akira kurya, kuko ujya gusenga bakakubwira ngo urariye, ariko waza ukaburara, waza ukabwirirwa. Humura, Yesu araje. Uyu munsi ubonye ikimenyetso cy'ubwiza bw'Imana. Uyu munsi Imana irakugaburiye, kandi irambwiye ngo ikuye inzara mu rugo iwawe. Aya masaha, yewe mubyeyi wari urimo kwiganyira ngo yewe Mana nagusenze, ngo igitondo ndagusenga, ikigoroba ndagusenga, amajoro yose ndagusenga, Imana irambwiye ngo irakugaburiye. Amen. Mana nziza, Mana ikomeye, Yes. komeza ugere ku bashonji, bagirire neza Mana, imfubyi n'abapfakazi ubibuke, urengere Mana bari mu gihugu cy'intambara, tanga amahoro Mana muri iyi si. Mu izina rya Yesu Kirisito, niwowe ujya ubasha guhagarika intambara, niwowe ujya utanga amahoro mu isi. Mana, uruka gutanga amahoro kubw'isengesho nzamuye, ugire icyo ukora kuko uri umurengezi, ntaba ari twe. Rero izina ryawe rikomeze guhabwa icyubahiro. Mbese mbyizeye mu izina rya Yesu Kirisito, amen. Yego, umukozi w'Imana, Imana iguhe umugisha. Ndumva Imana iguhaye ubutumwa bukomeye cyane. Ndagira nkubwire nawe ukurikiye Shenge TV, ujye uhoraho buri munsi, kubera ko uyu mukozi wacu aduhura n'abandi bakozi Imana batandukanye. Ndagira nkubwire ngo nawe hari icyo Imana iteganya kugukorera. Icyo usabwa ni ukwizera kandi ugakomera, Imana ikabana nawe. Ndagira nkubwire ngo nawe uri gukurikira Shenge TV utarakora s'abonner, uyu munsi wa none uyikore kugira tujye tubana nawe uko bwije n'uko bukeye. Shalom, shalom, Imana ibahe umugisha. Amen.